Kera cyane hari umusore muto wari utuye ahantu mu cyaro. Amaze imyaka 2 akoze ubukwe, yabwiye umugore we igitekerezo cy'uko ashaka kujya hanze y'igihugu gukora business. Nubwo umugore we yaragitwite, yemereye umugabo we kugenda. Uwo mugabo yaragiye ajya mu kindi gihugu gukorera business. Yarakoze cyane amanywa nijoro, akora imyaka myinshi cyane biza no kumuhira kuko yakoreye amafaranga menshi, aba umukire cyane. Nyuma y'imyaka 20 akorera hanze y'igihugu cye, yumvisha anyuzwe n'amafaranga yakoreye, bituma ashaka kugaruka yo mu rugo. Kubera ko yashakaga gukorera surprise umugore we, ntago yabimubwiye kari butaye. Ubwo yari amaze kugenda ageze mu bwato agiye gutaha, yabonye umugabo wari urakaye cyane. Arangije amubaza impamvu arakaye. Uwo mugabo w'umunyabwenge yaramubwiye ati, ndababaye cyane kubera ko nta cyubahiro abantu baho ubwenge muri iki gihugu cyanyu. Naje muri iki gihugu kugurisha amabanga y'ubwenge, ariko nta numwe ushaka kuyagura. Uwo mugabo yatekereje ati, nakoreye amafaranga menshi muri iki gihugu, nta muntu numwe ugomba kugiserereza cyangwa se kugisuzugura, kigomba kubahwa. Agitekereza ibi, yabwiye uwo munyabwenge ati, ngiye kugura ayo mabanga y'ubwenge. Uwo munyabwenge yaramubwiye ati, ndaguha amabanga 3 y'ubwenge, gusa aya mabanga ndayagurisha ibiceri 500. Ese wayishyura? Umugabo yumvise bihenze, ariko kubera icyubahiro yahaga icyo gihugu, yemeye kuyishyura. Uwo munyabwenge yamuhaye ibanga rya mbere ati, ibanga rya mbere riragira riti, rimwe na rimwe ibyo tubonesha amaso yacu ntabwo biba ari ukuri, kandi ibyo dutekereza tumaze kureba ntabwo akenshi biba ari bimwe. Rero ugomba kujya wihangana kandi ukitonda muri ibyo bihe. Umunyabwenge amuha ibanga rya kabiri agira ati, ibanga rya kabiri, mbere yo kugira icyo ukora mu buzima bwawe, ujye ubanza utekereze ufite ibitekerezo bicishije bugufi, ntugahubwe. Hanyuma umunyabwenge atanga ibanga rya gatatu ati, ntukagire umwanzuro n'umwe ufata mu buzima bwawe igihe urakaye cyangwa se ubabaye. Amaze kumubwira ayo mabanga 3, umugabo yaramwishyuye arangije arataha. Nyuma y'iminsi myinshi mu rugendo, uwo mugabo wari uvuye hanze y'igihugu gukorera amafaranga yageze mu gihugu cye. Kubera ko yashakaga gutungura umugore we cyangwa se kumukorera surprise, yinjiye mu nzu yatuje, aragenda agera no mu cyumba cye. Gusa amaze kubona ukuntu hameze, yaratunguwe cyane kubera ko yabonye umusore muto aryamye iruhande rw'umugore we, nubwo hari hakiri ku manywa. Umugabo yararakaye cyane maze atangira gutekereza ati, nakomeje kumuhangayikira imyaka yose, sinigeze muca inyuma, none dore aryamanye n'undi mugabo, ntabwo bombi ndi bubasiga ari bazima. Agitekereza ibi, yahise afata icyuma arabegera agiye kukibatera bombi, ariko yahise yibuka ibanga rya mbere ry'umunyabwenge yamubwiye, ryavugaga ko rimwe na rimwe ibyo turebesha amaso yacu biba atari ukuri. Yahise anatekereza ibanga rya kabiri ry'ubwenge, ryavugaga ko mbere yo kugira intambwe y'ubuzima utera, ukwiye kujya ubanza ugatekereza utuje, washyize ibitekerezo hamwe. Ibanga rya gatatu naryo ryahise riza, aho ryavugaga riti, ntukagire umwanzuro n'umwe ufata mu buzima bwawe urakaye. Maze agitekereza amabanga 3, yahise arekura icyo cyuma kigwa hasi, maze kubw'impanuka gikubita ikibindi cyari mu nzu, kirameneka kubera urwo rusaku. Umugore we yahise akanguka. Akimara kubona umugabo we, umugore yuzuwe n'ibyishimo, maze aramubwira ati, oh waje, ubuzima bwanjye bwari ubusa kubera kutakubona, ninyuze ukuntu maze imyaka yose nkutegereje. Akivuga ibi, yahise amuhobera cyane n'urukumbuzi rwinshi. Gusa uwo mugabo yari akibabaye kuko yabonaga umusore aryamye ku buriri bwe. Umugore yakanguye uwo musore ati, muhungu wanjye, kanguka dore papa wawe yaje, byuka umusuhuze. Uwo mugabo akimara kubona ibyo byose, amarira yamuzenze mu maso. Yahise atekereza ko igihe yari avuye iwe agiye hanze, ko yasize umugore we atwite. Yahise amenya ko uwo musore wari uryamye hafi y'umugore we atari undi mugabo, ahubwo ari umwana we. Umugabo yahobeye umugore we n'umwana we cyane, amarira arimo kugwa hasi ari menshi kubera ibyishimo byinshi. Ubwo yari afashe umugore we n'umwana we arimo kubahobera, yatekereje uko byari kuba byagenze iyo atibuka amabanga 3 y'umunyabwenge. Muri uwo mwanya, ya mabanga 3 yagize agaciro gakomeye, nubwo yari yayaguze agonona. Yumvisha agaciro kayo, yumvishe ko ibiceri 500 yatanze ahubwo ari make kubera ko byamurinze gukora ikibi. Iyo turebye mu buzima bwacu bw'uyu munsi na societe tubayemo, tubonamo ko abantu benshi bahubukira gukora ibintu batabanje gutekereza kure. Gusa iyi nkuru yaba y'agaciro kuri twebwe kuko twigisha kwihangana no gutekereza, cyane cyane mu bihe by'umujinya no kurakara. Ibanga rya mbere ry'ubwenge ritwibutsa ko ibyo tubonesha amaso hari igihe biba bitubeshya, ntabwo buri gihe ibyo tubona ari uko aba ari ukuri. Iri banga ritwigisha ko tugomba buri gihe gushishoza, ntiduhubuke
kandi tukamenya agaciro ko kwihangana. Nk'urugero, muri iki gihe abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga ari benshi, amakuru y'ibihuha akwirakwira mu buryo bwihuse. Ntugapfe kwemera ibyo ubwiwe kuko bishobora kukugwisha mu mutego muri ubu buzima. Ibanga rya kabiri ritwigisha ko mbere yo gufata umwanzuro tuba tugomba gufata umwanya tugashyira ibitekerezo byacu ku murongo, tugatekereza ku ngaruka z'igihe kirekire z'imyanzuro dufata, haba uburyo dukoresha amafaranga, guhitamo ibyo dukora, guhitamo aho tubana ndetse n'ibindi. Gutekereza mbere yo gukora bishobora kukugeza kure heza mu buzima hashoboka. Ibanga rya gatatu ritubuza gufata imyanzuro igihe turakaye. Muri iyi si abantu bahora bafite ibyo batumvikanaho cyangwa se banafite ibitekerezo bitandukanye. Iri banga ritwigisha ko mbere yo gufata imyanzuro tuba tugomba kubanza gutekereza kure kandi tugategereza ko umujinya cyangwa se umubabaro dufite ushira, kugira ngo imyanzuro dufata ibe ari myiza. Kuko imyanzuro ifashwe mu bihe by'umujinya akenshi iba ari mibi cyane ku buzima. Aya mabanga atatu yatubera umuyobozi akaturinda ibibazo by'ahazaza. Aya mabanga atatu kandi yatubera imfunguzo zidufungurira urugi rw'ibyishimo, tukaba mu buzima bwuzuyemo amahoro, kumvikana n'umunezero. Mbashimiye ko twabanye muri kino kiganiro kigufi. Kanda subscribe, ukore comment, like na share, tujye tubana buri munsi mu bindi biganiro. Njye nitwa Charles Gahigana. Hasta la vista.